None se ni amakuru? Amakuru ni meza cyane. Umaze iminsi wanabuzeho. Rwose. Cyane ahubwo. Yeah, ntabwo nabuze, nuko ari akazi kenshi. Wowe no kuva na kera tuniga wabaga wihugiyeho ngo urimo uriga ngo iki se? Ubundi wowe ubona umwanya ryari? Cyane nyine, kubona umwanya biba ari danger pe, kubera ko nyine urabibona umukobwa aba afite utuntu twinshi na twinshi tumuhugije, bityo nyine ntabashe guhuguka bya nyabyo. Uravuze ngo abahungu nta kazi bagira, ubwo niko uvuze? Yeah, mwebwe abahungu mwaretese, kubera ko mwebwe muba mwirata cyane kubera ko nta kazi muba mufite. Keretse wakugeza mu rugo sha. None ko wambaye neza kubibona? Se nambaye neza? Ndetse na cyane ahubwo ndebera. Kukurusha. Aha aho turi neti n'iki n'iki, ari ukuntu uryoshye. Yeah, ntabwo Ndebera. ryoshye kukurusha, ahubwo ni wowe cyakoze wambaye neza pe. Sawa nyine, uno kugira ngo nirye se narara n'inkweto njyewe? Oya se. Aha ndakubeshyira iki? Kurara inkweto se nabyo birimo? Ubu se niki cyiza wavuga ngo ndambaye? Guhera hasi kugeza hejuru ndabona ari sawa kandi wanajyanishije. Sawa nyine, andi makuru se? Yeah, andi makuru nyine ni Uretse meza. ay'ishuri bimeze bite? Mu buzima busanzwe se? Mu buzima busanzwe n'akazi byose nyine ubwo ngubwo. Yeah, ubwo nyine buriya mu buzima busanzwe ndimo ndagerageza gukora cyane kugira ngo nzagire ejo heza, nkagerageza gushakisha uburyo nyine kugira ngo byibuze bizaba ari byiza cyane, ntagonganye cyangwa ngo ninde cyangwa ngo ntanire nyine kugira icyo nigezaho pe. Sha warigiye, uzi ubwenge, urigenda, nyiracyari kwiga bose. None se ko naherukaga twigana wari uzi ubwenge, ko byaje kugenda bite? Byaje kurangira nyine ibintu byanze, mvamo, ndongera ndagaruka. Uzi ko naje no ku kigo cyanyu rero nje kureba nkakura, wabyumva ute? Ubwo se wari uje kundebera iki? Barambwiye ngo warahinduye sha, barambwiye ngo warahinduye, ngo ikigo wigagaho, ariko mbaruriza ikigo wigagaho ntakibura. Ahubwo se tutaretse ibintu bya burage, wewe wanshakiraga iki muri make? Ubundi rero akankubwiza ukuri rero, buriya kera tukiga tronc commun, ubyibuka? Ndabyibuka Uri ukuntu cyane. nakubonaga witonze, nanjye nituje kandi nari iki, umusazi wigendera, ariko buriya hari harimo akantu k'iki gafore Oya, ntabwo k'urukundo. Wowe simbikubwiye se? Okay, ni byiza cyane. Ndabikubwiye rero. None uragira ngo ufashe iki rero? Gusa koko ni ukumbaza ngo ufashe iki? Ingingo ushaka ko ndayumva, ariko byibuze nyine atuma umuntu agiramo utuntu tw'amasoni. Ese iyo yumvise ukora iki? Ah, nta by'isoni, kuko nta n'abantu bahari bavuga ngo iki n'iki. Oya, nta bantu bahari, ariko se buriya nyine iyo umuntu atangiye kuzanaho iby'urukundo nigirira isoni, ariko nanone kubera ko nyogokuru amaze iminsi ambaza ngo kubera iki ngo namwereka ngo iki, ariko nanjye uko Utamwereka biri umukwe? kose, Numvise yeah. neza, kandi umukwe ni njyewe, ndahari wowe. Ubwo se ntabwo uri kubyumva nyine ikijya mbere? Yeah, ikijyambere ndacyumva, kandi nanjye kuva na kera nifuzaga umuntu umeze nkawe. Reka ngende mbitekerezeho neza, nza kubwira. Ngo nta kibazo rwose. Sawa. Murakomeye. Shaka ko mama atari kubyumva, man. Mbese niki kigoye kubyumva ubundi ubwo? Man, igihe mbimushyizemo mama wagira ngo sinzi, ambwira ngo ikibazo ngo mu rugo ngo arahatinya, ati se mu rugo ko nta kibazo, nyine ukabona ko abifitemo problème, man. Urambwira iki? Ubwo se man, urabona nta buri kintu nkubwira? Ngaho mbwira vuba vuba nigende. Nyine ndagira ngo ufashe guhiga umuhungu. Umufashe mu mafuti? Gusa yo ni amafuti, guhiga umuntu ni Ni amafuti. Wowe ubura gukundana n'abajama. Papa yakugiriye inama, akwereka abahungu bafite amafaranga. Abahungu bafite Si amafaranga. wabakatiye? Amafaranga yabo ko nayo nyine ari we nyine. Ntari bireka mbe nigere muri match, ndaza vuba umbwire. Ntari. Ariko nawe nta nama zawe. Reka ngiye nkubwire ngiye kede ukuntu mbayeho, ngiye kukugira inama duhita tunasoza ubundi iki kiganiro cyacu niba kitanagoranye, sibyo? Uzamusure, nushaka uzanyitwaza. Ubwo ndabona ko kantu Tumenye ibyo ari byo. Ibyo ni se sawa? Kone neza, man, no Bisa kukugira rwose. inama, ubwo tuzongera guhuza, man. Ntari kabisa. Ntari, bro. Ah, Java. Yo, Nonese cyane good kabisa. Ko wiburishije? Sha, umuntu aba yakwamiye ahangaha, mwana. Dagasi. Bro, uvuye, mwana, ko wari warabuze? Shama, nanjye nari nagiye ku kibuga, none nari nje, nari mbanje guca hano ndebe ko bicamo tu. Sha, uracamo nk'uko nyine tu. Dagasi, nawe wariburishije bya cyane. Ntabyo kora, mwana. Sister wawe se, amakuru, sha? Ese bundi sha, yame neza, kumeruka mukundana byagenze? Sha, ntabwo mperuka iwanyu, mwana, kubera cya gihe twaravuganye mbwira kuri ahita mba mwihoreye, simaheruka. Noneho hari akajama bakundana, man. Kakandi k'agakozi yankatishaga mbwira. Kariya. Eh. None ngo yarakabuze, none uzi ibibazo aba ambwira, man. Kakajama ntabwo bagikundana, none uhite fatira. Sha, nayo yarakabuze, nimba karasubiye mu cyaro. Naho ndi muzaba baratangira gukundana se? Sha, nawe. Kundi singo, mwana. Ahubwo wowe nyine tu. We zinyinire. Wowe nimugoroba uze kundeba mu rugo tu. Sha, ikibazo mwandikira message imwe akayireba akayihorera, iya kabiri nkabona ntabwo yabyitayeho. Sha, ntari bitu, wowe nimugoroba. Nimugoroba nze kukureba. Uze kundeba ahubwo. Sha, ntaribi nyine tu, ntaribi, nta bindi bikugereho, mwana. Ndagasi, ntari bitu, turi kumwe. Sawa, turi Noneho kumwe. reka ngere mu rugo. Ntari bigerayo, mwana. Amakuru mura cyane. Yego. Amakuru se? Mwiza cyane. Ayo mukumbuye. Nanjye nabikumbuye. Akora imbara urukundo, mara mbana keza cyane kubura nawe. Oya se. Ah. Ndabona ari ibisanzwe. Ndakubeshyira ikigondere kibaba we. Ariko nawe. Urabyumva uteze ugeze? Cyane nyine ngiye gutemberera hirya mo gake. Wese ko mbona inama bagiye kugira. Nari ngiye hano hirya ndi kureba document runaka mu buryo bw'ishuri nyine, ako nta birenze, ahubwo mpise ngira n'amahirwe ko turahuye ubu kandi nkukumbuye. Mbese uko nk'uyu muntu nunamuhamagara uragenda rugenera. Ubundi ukurikije ubuzima bw'ishuri, ntabwo tujya tubona umwanya wo kubisha telefone cyane. None Ako se icy'ingenzi si uko mba nkukunda muri si ubizi? Ntuzi kuzafata urukundo n'ishuri byose bijyane. Ya, kubera ko ariwe nabishobora, nabyumva ute? Nta kibazo, sinzakubangamira. Uzabigira akanya kamwe ukagera ishuri kandi ukamarira ibyo ngibyo. Uyu mwanya munini ubundi wari uwawe, ntabwo nakubangamira njyewe, si byo se? Ya, ahubwo nabyo kankureke birumvikana. ukomeze, sibyo? Yego. Utagucika, umufate, umufate neza, utagucika. Bose ibintu byabaye. Fata, tsikamira aho ngaho, tsikamira aho, tsikamira aho ngaho, aha, aho ngaho. Wowe wari ubabonye bageze? Ndababonye, bari babiri namubonye njye. Bageze he? Umukobwa n'umuhungu nababonye. Cyagiye nkimara kuza nirukanka nahise mbabona. Ahubwo reka nkwereke. Reka tuvugishe boss. Ko bigiye kutubera ingaruse? Mwe tuvugishe boss. Vugisha boss vuba vuba kabisa. Tuvugishe, reka tumuvugishe. Byakazi. Reka Byakazi. tumuvugishe kabisa. Ese noneho kamamagaye bigenze bite? Yego. Noneho kumamagaye bigenze bite ra? Abapolisi? Babafashe se? Oya, uwo nguwo we mumuretse kuko ibyiwe ntabwo ndabipangaho. None se mwabashije kubacika? Oya, uwo nguwo rwose ntihagire ikindi kintu mumukorera, mwe mube mumuretse, ahubwo ukuntu biri bugende. Iho yawe nta kibazo. Ahubwo se n'umuntu tumujugunye cyangwa tumwice, twe tumute mu ishyamba? Umuntu yanamuha n'umuco wo. Mwe nimumugiriye nabi, mwe mushaka ahantu mube mumushyize ku buryo nyine nta muntu n'umwe muri buze kwiteza, kandi sinshaka yuko hari umuntu uri bubimenye. Ikindi kandi mwebwe muhite mushaka ahantu mube mugiye hataza kugira umuntu ubafata. Bambwira tumwice mwara ibintu birangire, ibi bintu urabona wakomeza. Tumutegere ntaribi. Ariko nawe rero gira vuba vuba tugire, kuko ngiye nkibabona ubwoba buse butwica twebwe rwose. Nta kibazo rwose. Yanzuye ngo iki tumurangize? Oya, ngo tube tumuretse. Sawa. Nanjye guhita murangiza ngenera Oya, mubabarire nkora we. ibintu vuba vuba. Funga cyane. Mumbabarire. Mumbabarire. Ziba ngaho sha. Ayowe. Ngo tube tumuretse, ngaraje Wagiye tubyavanze mu neza. kugira ibintu biri seriye. Araje tubidiscussinge neza, wa mani. Araje tube tumuretse.